Nambushi ikomeye cyane yongeye kuba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni imiborogo, ni amarira, ni agahinda, ni imirambo y'abasoda n'abasirikare ba leta ya Kongo. Ni iki mu by'ukuri kihishe inyuma y'ibi bitero bikomeye cyane bikomeje kuba twakita ko ari nkambushi cyangwa se bari kugwa mu mitego ikomeye cyane ya M23? Reka mbanze nkubwire uko bigenze naho bibereye. Mu by'ukuri ahise M23 iteza ambushi ikomeye cyane imodoka 6 z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni wumva gutyo wumve nyine ko harimo n'abarundi kubatandukanya kuri ubu bisa naho bigoye. Ni 50-50, abarundi niba ari 200 n'abasirikare ba leta ya Kongo bari kugaragara ari 200, maze wazana indozi zikiyongeraho mu bitero nuko bari kubipanga kuko bamaze gusa naho bumva ko akazi kaboroheye. Aha rero hari umuhanda mugari uturuka mu bice bya Uvira, no kuvuga ibice 23 yarekuye byose. Uyu muhanda ukaza za Sange, umuhanda ugakomeza ukerekeza mu bice bitandukanye ugereza Kamanyura werekeza za Bukavu. Aha rero niho habereye ibi bitendo. M23 yavuye mu bice iragenda yigira inyuma, ariko nyuma y'uko igisirikare cya leta ya Kongo kiri kugenda kigerageza kuba cyakontorora ibice M23 yavuyemo ngo bamenye aho bashyira ibirindiro, bamenye naho umwanzi ari mu birometero runaka. Ibi rero nibyo bitabagendekeye neza. M23 yabakubise hadi tanka nta mikino. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo, abarundi, bisa nkaho bagowe ku buryo bukomeye cyane. Ubundi busanzwe iyo abasirikare bari kwa advancinga bagura ibikorwa baba bafite itsinda rikomeye cyane riba ryagiye imbere ry'abakomando kugira ngo baze kugenda batanga sinyare ku bari inyuma niba hari icyago cyangwa niba ibintu ari amahoro. Ibi rero ku basirikare ba leta ya Kongo bisa naho bitabakundiye kuko bumvaga neza ko inzira ari nyabagendwa, ntabwo bigeze bashyiraho ingenza imbere. Baje kwisanga batunguwe bagikata ikorosi bagwa muri M23 yasaga naho yabiteguye. Suko barekuraho amakompura, ibimodoka bimwe birenga umuhanda, abasirikare barapfa cyane, abandi bararaswa, ibikoresho byinshi cyane byahafatiwe. Abasirikare b'abarundi bivugwa neza ko bamwe bamanitse amaboko bahita bemera kwihama M23 mu buryo butunguranye. Nuko ibimodoka by'intambara bimwe birashya, umuhanda wahisushyirwamo akabariyeri kugira ngo iyi mirambi banze kurwe mu muhanda kuko hagaragara abasirikare benshi cyane bacitse imitwe. Nagenda gakomeye cyane kongera kwakira inkuru i Bujumbura ndetse n'i Kinshasa. Bari bazi ko ibintu byabaye amahoro nta mirwano, Amerika yabahesheje ikuzo maze baza kuba boroherezwa uru rugamba. Nyamara bisa nkaho uko babitekereza atari ko bimeze kuko M23 yagiye inyuma y'ibice yahozemo, ariko ingamba zayo ntizahagaze. Yirinze kwinjirirwa n'izi ngabo ndetse zihanayihanukiriye ku buryo benshi bavuga neza ko kongera gufata abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo ukababwira kugaruka muri ibi bice bisa naho ari ukubagora no kubagerageza, kuko inshuro ya kabiri birongeye birabaye ndetse n'agahinda gakomeye cyane kuri iki gisirikare cya leta ya Kongo. Abasirikare benshi cyane rero baba M23 bahise bagera kuri ibi birindiro bishya bashyize hano baza kureba n'iki gitendo kimaze gukorwa. Hafashwe amafoto n'amashusho bigaragaza ibyabaye, gusa abaturage ntabwo bari bemerewe kuhagera bitewe nuko hasaga n'ahari ibitewe ubwoba, ndetse no muri izi modoka zabo batekerezaga neza ko hashobora kuba harimo ibiturika byaza guturikana abaturage. Nyamara hagaragayemo ibikoresho bimwe na bimwe byifashishwa n'abasirikare ku modoka zitahiye, bisa nkaho M23 yahise ibyigarurira. Ndetse hafashwe n'imodoka ebyiri, ibintu ubundi bidasanzwe ko abasirikare bamburwa ibikoresho kugeza no ku modoka, ibintu bigaragaza igisirikare cya leta ya Kongo mu bijyanye no kuba cyari cyakoze koruteje nabi ku buryo bukomeye cyane. Ubu tuvugana rero biravugwa neza ko igisirikare cya twirwanaho nacyo gikomeje kwa advancinga gikubita, bisa nkaho ahubwo bamaze gushyira izi ngabo za leta ya Kongo hagati ndetse bamaze kugenda bazikaba, ndetse aho benshi bavuga neza ko ibice bitandukanye igisirikare cya leta ya Kongo cyamaze kwinjiramo cyatangiye guhuriramo n'ibibazo bikomeye cyane n'ibitero bya twirwaneho. Benshi baremeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo no kuba cyafata ibice M23
yavuyemo ngo kibikontorore biri kubagora ku buryo bukomeye cyane, ndetse benshi bakagaragaza neza ko izi ngabo zitari butsinde urugamba niba no gufata aho ingabo zavuye bari kuhategerwa ndetse bakahagwa, ndetse bigaragara neza ko abaturage nabo basa naho batishimiye iki gisirikare bakomeje kugenda bagitega imitego. Ninde wahaye abaturage imbunda mu by'ukuri, aho benshi bemeza neza ko iki gice M23 yavuyemo hagaragara abaturage bafite imbunda, benshi bakemeza neza ko ari zagiye zamburwa Wazalendo nyuma y'imirwano ikomeye cyane yahuje abaturage na Wazalendo. Abaturage banakoreshaga zimwe mu ntwaro gakondo, ngira ngo iyi nkuru twayibagejejeho. Ibintu rero bikomeje kugenda bituma igisirikare cya leta ya Kongo kitisanzura ngo gikabe gifata ibi bice nyine cyamaze kuba nk'ikigabiwe, kuko M23 yamaze kugenda ibivamo. Rero ndakubwira inkuru ikomeye cyane ko Kinshasa n'i Bujumbura telefone ziracicikana ibyombo. Reka sinakubwira igikuba gisa naho cyacitse bitewe nuko abasirikare ba leta ya Kongo bamaze kuvuga neza ko uru rugamba uko rwatekerezwaga atari ko ruri kugenda, ndetse ibi bisa nkaho ababahaye itegeko ryo kubohereza kujya guhangana muri ibi bice aribo batangiye gushyirwaho ibyaha rikomeye cyane. Ntibapanze uko biza kugenda kuko bumvaga neza ko ibintu ari amahoro, nyamara baza gutungurwa bisanze barenze umurongo ntarengwa. M23 rero si ukubacucuma, ubu biravugwa neza ko imirambo yabo ikiri muri ibi bice, kuko abarokotse ntabwo bari gushobora gukura izi mayiti muri iyi mihanda bitewe nuko ni ibirometero binini cyane, ndetse benshi bemeza neza ko abarokotse muri iki gice kongera kugera hari ingabo zabo bigoye cyane, ku buryo nabo bashobora kutagerayo bitewe na M23 iri muri ibi bice, uretse kuza gukuramo imyenda ya gisirikare, dore ko imbunda zo batashoboraga kuzicikana maze bakaza kwigira abaturage nicyo gishoboka, mu gihe abaturage bataza kubavumbura. Nubwo bigoye kuko abaturage baba bamaze kubabona kare, ndetse bagenda babahinduru imihanda yose. Nagahinda gakomeye cyane mu gisirikare cya FDLR, naho bongeye kuba bakubitwa inshuro, ndetse bivugwa neza ko ibyabaye hano muri ibi bice M23 yatangiye mu isomo nabo byabagezeho. Ubu tuvugana rero ni amarira n'agahinda, ni ibiriyo, ni mayiti zandagaye n'abafashwe ari bazima mu bice M23 kontora, naho hatangiye kubera ibitendo karahabutaka. Namakuru agezweho akomeye cyane yemeza neza ko Twirwaneho itanze isomo rikomeye cyane. Ni isomo bivugwa neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse n'abarundi bamaze guhura n'uruva gusenya nyuma yuko izi ngabo za MLDP Twirwaneho zirwana ku banyamurenge ziteze ambushi ikomeye cyane, ndetse zikaza kwica abasirikare bagera kuri 12 b'igisirikare cya leta ya Kongo, 6 b'abarundi bose baguye muri iyi ambushi. N'ibimodoka by'intambara byerekezaga mu bice M23 yavuyemo kugira ngo izi ngabo zihashinge defense zikomeye cyane n'ibirindiro karahabutaka, nk'uko byagaragaraga niwo wari umupangu, ariko bisa nkaho urugendo rutababereye ruhire nk'uko byamaze kugenda abigaragazwa. N'amakuru yamaze kugaragaza ambushi ikomeye cyane igisirikare cya Twirwaneho cyamaze gutega izi ngabo ubwo zaturukaga mu mujyi wa Uvira mu birindiro bikomeye cyane, ndetse no kubiko bw'intwaro, ibimodoka by'intambara byiganjemo amakamyo adepurasa abasirikare ndetse n'ibindi bikoresho byabo, ndetse byagaragaye ko hashoboraga kuba hari hateguwe ikimeze nko gushinga defense zikomeye cyane mu bice by'umwihariko Plaine de Ruzizi, Kabunambo, Sange n'ahandi muri ibyo bice. Nyamara amadubu Twirwaneho yabashije guhagarika ku buryo bukomeye cyane izi ngabo za leta ya Kongo, ndetse nabo bafatikanya bari bamaze kwishora bibwira ko inzira ari nyabagendwa. Igisirikare cya leta ya Kongo kiri gutungurwa ku buryo bukomeye cyane nyuma yuko cyumva ko M23 itakiri muri ibi bice. Bisa nkaho kibwiye ko amadubu Twirwaneho bafite imbaraga nkeya ku buryo badashobora kuza gukontorora ndetse ngo bagire icyo bakora ku ngabo z'ibihugu bitandukanye biri gufasha igisirikare cya leta ya Kongo. Niko gufata uyu murongo w'ibimodoka ntacyo bikanga, bumva ko ibintu ari amahoro. Nyamara amadubu yari yamaze kubatagetinga. Byamaze kwemezwa neza ko amadubu ari kubona amakuru ku buryo bworoshye, ndetse benshi
benshi baribaza niba ubutasi bw'amadubu bushobora kuba butari gukorana n'ubutasi bwa M23 mu kubona amakuru. Benshi bati byaba ari byiza cyane bitewe nuko aba bose bari kurwanira ikintu kimwe, nubwo hakomeje kugenda hitambikamo gishegesha ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika igakomeza kugenda ibogamira ku ruhande rumwe. Amakuru yaragaragaza neza ko amadubu yamenya amakuru kwize intwaro ziri butambutswe ndetse zikaza gutambutswa ku murongo, kuko bisa nkaho ntacyo bikangaga na gitoya, byasaga naho inzira ari nyabagendwa. Ubundi busanzwe mu buryo bwa systeme bw'abasirikare mu kudepurasa intwaro n'ibikoresho nk'ibi biremereye ntabwo bitwarwa ku murongo musururu wapi, hubwo bategura uburyo bwo gutwara intwaro ndetse byangombwa zikanyuzwa mu nzira zitandukanye zigatwarwa mu byiciro, kuko baba bateganya neza ko hashobora kuza kugira izitegwa ambushi cyangwa se ziza gutungurwa n'umwanzi, maze zimwe zagerayo hakoherezwa ikindi gice kugira ngo nihagira n'izitegwa haze kuboneka ramforo cyangwa se umusada ukomeye cyane. Ibi rero sibyo byakozwe ku ngabo za Leta ya Kongo, kuko zumvaga neza ko inzira ari nyabagendwa. Batima 23 yari yaratuzengereje yarahavuye, ati nitugende tuhashinga ibirindiro. Nuko bagiye, maze amadubu arabatungura ku buryo bukomeye cyane, abakubita amakompura aremereye cyane, ibimodoka birashwanyagurika, abakubita amasasu menshi cyane, abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya Leta ya Kongo barahangirikira. Nubwo amadubu yatakaje abasirikare, ariko bivugwa neza ko ari bake cyane ugereranyije n'abahaguye ku ruhande rw'igisirikare cya Leta ya Kongo. Yari imirwano iremereye cyane yateye igihombo gikomeye ingabo za Kongo. Byamaze kugaragara neza ko amadubu yari yamaze guca nk'umurongo ntarengwa izi ngabo zitaza kurengaho, ndetse bivugwa neza ko imodoka nk'eshatu za mbere zo zaturikanywe n'amabombe yari yatezwe muri uyu muhanda. Ibyo benshi bemeza neza ko amadubu afite systeme ikomeye cyane, asa n'ahari gukora mu buryo M23 yakoragamo ihana yihanukiriye. Benshi bongera kuvuga neza ko amadubu cyangwa se twirwanaho bakomeje muri uyu mujyo, izi ngabo zitabashobora na gato, ahubwo bashobora kwisanga bari guhangana ndetse babaje kugenda batanga isomo. Nagenda gakomeye cyane ku gisirikare cya Leta ya Kongo, abarundi ndetse n'abandi bafatikanya. Wazalendo zari muri amakamyo ya gisirikare zigenda zibyina inyuma, bisa nkaho zakubiswe n'inkuba, kuko hagaragaye imirambo myinshi yabo abandi birukansa amasigamana bava muri ibi bice. Ibyo benshi bemeza neza ko ibice kugira ngo ingabo za Leta ya Kongo zishyiremo ibirindiro bishobora kuza kugorana ndetse bikaba ingorabahizi ku rwego rukomeye cyane. Abasirikare benshi cyane batwirwaneho bagaragaye muri ibi bice nyuma yuko bari bamaze gutwika ibi bimodoka, dore ko bigaragara neza ko ntacyo baramuyemo mu byo bagomba gukoresha, uretse imodoka ebyiri zari inyuma bivugwa neza ko zarimo ibikoresho birimo amasasu n'ibindi. Izindi zahiye zirakongoka nk'uko byagiye bigaragara. Abasirikare ni benshi cyane nyuma yuko habaye iki gitendo gikomeye cyane. Biravugwa neza ko harimo Colonel Gasore ndetse n'abandi baje kwigerera kuri tere baturutse mu bice nyine bya twirwaneho, baza gusanga abasore bamaze gukora operasiyo yagenze neza 100%. Nagahinda rero gakomeye cyane, nubwo benshi batangiye kugenda bavuga neza ko M23 ngo ishobora kuba yarimukiye muri twirwaneho ikaba iri gufatikanya na twirwaneho. Benshi kandi ntabwo bari kubitindaho, baravuga neza ko ahubwo ariko byakabaye, kuko aba bose bararwanira ikintu kimwe, bararwanira uburenganzira bwabo. Uretse Kisekedi ukomeje kugenda agerageza kwinjirira amahanga ndetse akagerageza kugenda yinjirira ibihugu bitandukanye kugira ngo yumvishe abantu ko M23 ari ikintu kibi cyane, ariko abari hafi yayo bakomeza kugenda bagaragaza ukuri ndetse bavuga ko iki gisirikare cya Leta ya Kongo gishobora kuba gikomeje kugenda gitungurwa, nyamara mu gihe batekerezaga ko nta kazi kagihari ko guhangana nako. Ibi rero bikaba ari byo biri gutuma bafata amagambo menshi cyane, amatangazo bavuga neza ko M23 ikiri hafi aho, kandi mu by'ukuri ibirindiro byayo aho byamaze kujya hagaragara. Ubu tuvugana mu bice bya Bijombo, Sange, ibice bya Kabunambo, Plaine de Ruzizi, ibice nka Remera n'ahandi, abasirikare bama 23 barekuye bakaba bari mu bice biri inyuma yaho. Bisa nkaho igisirikare cya Leta ya Kongo kiri kugira ubwoba ndetse kiri kugerageza kwakira defense zikomeye nk'izahoze ku ruhande rwa AFC M23, ariko bikaba byabagoye. Baratungurwa akanya ku kanya ndetse baravuga neza ko isaha ku isaha bashobora kwakira n'igitero giturutse kuri M23. Abasirikare bari muri ibi bice rero n'abasirikare bake cyane nabo
ba wazalendo bari kugerageza kugenda basahura bahungabanya abaturage nk'uko byagiye bigaragara bahanganye n'abaturage ku buryo bukomeye cyane. Bisa nk'aho ibice 23 yavuyemo bitarashyirwamo defense z'ingabo za leta ya Kongo. Abantu bari guseka cyane bavuga neza ko no kuba bajya mu bice bitarimo abasirikare byabananiye, bati nibo bari gutsindura urugamba. Ibintu ntabwo byoroshye mu kibaya ndetse n'ahandi. Amakuru agezweho none yemeza neza ko 23 yongeye guca umugongo igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse n'abasirikare bake b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. 23 kimara kuva mu bice bitandukanye nk'uko ari ibice byo muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko ibice byo muri Plaine de Ruzizi n'inkengero zaho byasange n'ahandi Bijombo ndetse n'ahandi hatandukanye. Aha rero igisirikare cy'u Burundi cyahise cyihutira kwazana ibitwaro biremereye cyane kuko bumvaga neza ko 23 ishobora kuhagaruka ndetse bikazabagora nk'uko byari byarabagoye bahagaba ibitero umunsi ku munsi, byarabananiye kuhigarurira kugeza ubwo intare za Sarambwe zifashe umwanzuro wo kuhava zikahava nta masasu avuze ndetse zigafata uyu mwanzuro nyine nk'uko twakomeje kugenda tubibabwira. Ibibaye noneho nagahomamunwa 23 ikoze icyo twakita nkaho ari uguca inyuma igitero gikomeye cyane, igitero shuma. Noneho ibaze igitero kibashije no gutwara na za Burende, ni ibintu bikomeye cyane. Abarundi baratunguye cyane, bari bamaze kugeza intwaro mu bice bya Plaine ndetse na Sange. Bivugwa neza ko birindaga neza ko 23 ishobora kubagarukana. Bari bamaze kuba bakaba ibice 23 yavuyemo mu gihe bakiri kwiyoruganiza. Intare za Sarambwe zagufatiye intwaro ndetse n'ibikoresho, nazo zirahindukira ziza kuba zatungura ingabo z'Abarundi. Ubu tuvuga ni ingabo z'Abarundi zatswe intwaro, zisa naho zambuwe buri kimwe cyose cyari cyamaze kugezwa muri ibi bice nk'uko bigenda bigaragara. Ndetse 23 yarwaye n'imodoka zigera kuri 6 bivugwa neza ko ari iz'ingabo z'u Burundi. Aha rero niho benshi bavugira neza ko agahinda kaza kugutura imitima y'Abarundi bari bazi neza ko inzira ari nyabagendwa, nyamara bikaba bitaboroheye. Izi modoka z'intambara nyuma yo kurwana 23 yaje kuza izishorera ndetse zitwara muri umuhanda uturuka muri ibice byasangiye werekeza za Kamanyo, Rugana, za Bukavu. Ibyo benshi bemeza neza ko Abarundi noneho nta n'urwara rwo kwishima basigaranye. Ububiko bw'intwaro bwabo nibwo bwari bwashyizwe imbere kugira ngo baze gushinga defense zikomeye cyane nk'uko 23 yari yarabikoze muri ibi bice yamaze kurekura. Ibintu noneho ntabwo byoroshye. Benshi bemeza neza ko ingabo z'u Burundi kugeza kuri ubu ngubu zisa naho ibintu bizirangiriyeho neza nta nkuru yo kubarwa. Ni intwaro ziganjemo inini n'intoya, noneho ibintu bisa nkaho bitandukanye na mbere aho Abarundi bakwaga intwaro, ariko ugasanga yiganjemo intwaro ntoya bitewe n'imirwano yabaga iri kuba cyangwa naho kunyuza izi ntwaro. Ariko bisa nkaho noneho ububiko bwose bwaviduwe nyuma yo kurasana gukomeye cyane. Abarundi bararira mu myotsi 23 yashoreye izi ntwaro, nubwo amasasu yakomeje kuvuga ari menshi cyane ndetse abaturage bumvaga ko 23 ishobora kuba yagarutse kwisubiza ibi bice. Siko byari bimeze, ahubwo yashakaga kwibikaho izi ntwaro. Nazo benshi bumvaga neza ko intare za Sarambwe zakoze operasiyo karabutaka, ndetse benshi bumvaga ko bagarutse kwisubiza ibi bice, ariko bari baje gutwara izi ntwaro kandi byagezweho 98%, kuko bivugwa neza ko hari intwaro nkeya zasigaye z'Abarundi, ariko zisigara zitwitswe kuko Abarundi basaga naho batarashinga ibirindiro bikomeye cyane. Ibintu byabo byari bitarajya ku murongo. Nyuma yo kubyimura babikura mu mujyi wa Uvira babizana muri ibi bice intare za Sarambwe zamaze kuvamo, intare za Sarambwe ziragarutse zirabitwara zirigendera, dore ko zitari na kure nk'uko biri kugenda bigaragazwa. Benshi barasobanura neza ko ibi bice bishobora gusigara ari netre nta musirikare ubirimo, kuko 23 kimara kubivamo ababijemo bari guhuriramo n'uruva gusenya ibibazo bikomeye cyane, ndetse bigashimangirwa nuko abasirikare benshi b'igisirikare cy'u Burundi bakomeje kugenda bagaragaza intege nkeya kuri iyi nshuro nyuma yo gukubitirwa mu bice bitarinzwe bitarimo umusirikare wari wese. Benshi baribaza uko izi ngabo z'u Burundi zananiwe gukontorora ibice byavuwemo na 23 kugeza ubwo ibazengurutse ikaza kubakubita ikabaka ibi bikoresho. Ni agahinda gakomeye cyane. Ibyari kuzifashishwa n'igisirikare cy'Abarundi ndetse n'ingabo za Kongo bisa nkaho bihindutse, ahubwo 23 irabifashe, aho benshi bemeza neza ko 23 kandi ikomeje kugenda ikora ibikorwa nk'ibi ngibi. Izi ngabo za leta ya Kongo ikazaka bimwe mu bikoresho kuko isa naho urugamba rugikomeye, kuko benshi bemeza neza ko hatangiye
intambara ikomeye cyane yo kurwana berekeza za Walikale mu bice badafite ndetse n'ibice bitandukanye bya Kisangani. Ni inkuru zemeza ko 23 iyi operasiyo yakozwe ari imwe mu zikomeye zabayeho, zafashe intwaro ziremereye ndetse zabashije guhungabanya abasirikare b'abarundi nubwo batari benshi, basaga naho batari yestara muri ibice defense zabo zitarashyirwamo buri kimwe cyose, ariko intwaro zo zamaze kuhagera nk'ikigomba kuhagera mbere. Abasirikare bari ku burinzi cyangwa se bari bacunze ibi bice nk'uko bigaragara, nabo batunguwe bisanga nyine bamaze kugerwamo amasasu menshi cyane ari kuvuza ubuhuha. Benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu rwose ibintu bisa naho bitaboroheye. Agahinda ni kenshi ku ngabo z'abarundi, biravugwa neza ko ubu tuvugana ibiturika biremereye cyane bicyumvikana, ariko bisa naho ari ugusaza imigeri. Wenda abarundi berekana neza ko bagerageje guhangana, ariko 23 ibyo yagombaga gutwara yabitwaye ndetse yanabigejeje hirya iyo. Ibintu biteye ubwoba cyane. Amadubu akomeje kungukira mu kuba 23 iri gufata zino ntwaro, kuko byemezwa neza ko izo amadubu ari gukoresha ari 23 iri kuziyiha kugira ngo bakomeze kugenda birwanaho bahangane n'ibitero bya Wazalendo ndetse n'ingabo za Kongo biza kubatera mu Minembwe ndetse n'ahandi. Ibi rero byatumye abasirikare batwirwanaho bakomeza kwihagararaho bakoresheje zimwe mu ntwaro ziremereye cyane. Humvikanye imbunda bisa nkaho 23 ariyo yazitanze ku madubu, ndetse benshi bagiye banashimangira ko 23 ishobora kuba itararekuye biriya bice byose, ndetse hari abasirikare bayo bari gukorana na twirwaneho mu rwego rwo gukomeza kubungabunga umutekano w'abaturage bari mwabiriya bice nk'uko bigaragara. Inkuru zigezweho zemeza neza ko AFC 23 yongeye kumanura ibikoresho karabutaka mu mihanda ituruka Bukavu yerekeza Uvira n'ubundi nk'ibisanzwe, nk'uko uyu muhanda ari nawo 23 iri gukoresha nyuma yo kurekura ibice bitandukanye. Abarundi bari baratangiye kugenda bayoma inyuma bayirya isataburenge kugira ngo bagende bagaragaza ibice igezemo ndetse bamenye aho bashyira ibirindiro. Ni ukuvuga ko bafatikanyije n'ingabo za leta ya Kongo bahuye n'uruva gusenya 23 yabacucumye ndetse basubirana inyuma mu bikoresho karabutaka, uko bivugwa ko abarundi kuri ubu uri hafi yongeye gusubira za Uvira. Ni imirwano ikomeye cyane yabaye mu bice bitandukanye muri uyu muhanda mugari uturuka Bukavu werekeza Uvira, mu bice bitandukanye ukaza kunyura za Kamanyura werekeza mu bice nka Sange. Aha abarundi bongeye kugaragara birukanka amasigamana basubira mu bice bahozemo. N'amakuru avuga neza ko 23 yifashishije ububiko bukomeye cyane bw'intwaro buherereye mu mujyi wa Bukavu, yaje kuzana ibimodoka biremereye cyane by'intambara nyuma yo kubona ko abarundi bafite intwaro nabo ziremereye bagerageje kuyikurikira mu bice iri kugenda ijyamo gushingamwe ibirindiro. Bisa nkaho abarundi bari bafite initiative yo kugenda bagerageza gukurikira 23 bayirasa umugenda, ariko ntabwo byabakundiye kuko barenze umurongo ntarengwa, birangira 23 ibahaye isomo karundura. Amakuru aravuga neza ko uyu muhanda kugeza kuri ubu muragaragaramo imirambo y'abasirikare b'u Burundi. N'amakuru asobanura neza ko igisoda cy'u Burundi cyongeye gurana uruva gusenya, ariko benshi bavuga neza ko ari cyo kiyicishije kuko bafashe umwanzuro wo gukurikira 23 mu gihe yafashe umwanzuro wo kuva mwabira bice ikagenda yimuka gake gake, ndetse bikarangira abarundi bayikurikiye mu by'ukuri mu gihe ariyo yifatiye umwanzuro nta gitutu cy'amasasu ayiriho, nyamara biza kurangira ingabo z'abarundi ziyikurikiye aho zipfiriye. Rero benshi baravuga neza ko zizize cyangwa se abayobozi b'izi ngabo aribo bapanze uru rugamba nabi. Ni ibintu bigaragara abarundi bakomeje kugenda baturuka mu bice bya Uvira. 23 yarekuraga agace abarundi na Wazalendo bakinjiramo. 23 no kuvuga ngo ikirekura kabunambo ya mbere n'iya kabiri, abarundi bari barakomeje kurwana bagerageza kuhinjira, ndetse n'ingabo za leta ya Kongo nabo bafatikanya bahise bahinjira mu buryo butabagoye kuko byari byarabananiye. Prene do Ruzizi 23 gisohokamo abarundi bahise bayinabamo, ndetse binjiranamo n'ingabo za Wazalendo n'ingabo za Kongo bagaragaye banabyina cyane ndetse muri bice. 23 kandi kiva Bijombo hahise yinjiramo izi ngabo nanone z'abarundi na FARDC na Wazalendo. Nuko 23 yagiye iva mu bice, ndetse aba bayinjiramo babyinjiramo biza kurangira bashyokyewe ndetse baryoherwa no gukurikira 23 kugeza ubwo batangiye kugenda bayirasa amasasu ahavuye ibi byago bikomeye cyane ku ngabo z'abarundi. Inkuru ziravuga
iravuga neza ko bari abasirikare benshi cyane mu 23 yabarese bakikusanya bakamara kwegerana, dore ko zari imodoka zishoreranye ndetse basa n'abaye batangiye kugenda bagerageza gushinga defense. Uyu muhanda rero uturuka Uvira werekeza mu bice bitandukanye bya Bukavu, ubwo ni no kuvuga ko uturuka Bukavu werekeza nk'ibice 23 yagiye iturukamo. Hakomeje guhera ibitendo bikomeye cyane uko 23 yaba mu nkengero zawo ndetse no mu bice bya hafi aho yagiye igenda isigamo defense zikomeye z'abasirikare, ariko bisa naho ari mwibanga iby'abarundi batamenye. Rero barenga umurongo ntarengwa baza kwisanga bageze hagati neza mu maboko ya 23. Hafatiwe abasirikare benshi cyane b'abarundi, abenshi gusa nabapfuye nk'uko byagaragaye. Imirambo yagaragaye kuri izi modoka z'abarundi zimwe ziri gushya, aho benshi bavuga neza ko abarundi bakoze igikorwa bakita ko ari nk'ubwiyahuzi, kuza kurenga uyu murongo ntarengwa bakaza kwisanga barengereye bageze muri ibi bice. Nagahinda gakomeye cyane rero kongeye kurangwa mu ngabo z'u Burundi, nk'uko amakuru bigaragaza, aho benshi bavuga neza ko abarundi bongeye gukora ibara ndetse bakoze amakosa akomeye cyane yo kurenga umurongo, baza kwisanga bageze mu bice twakita ibice biri zone iri ruje. Zone twavuga neza ko ari danje cyane, kuko 23 kuza kurekura biriya bice ntabwo bivuze neza ko yari yahagaritse kuba yakora ku mututuma zikaza gusheringa kuri abarundi. Yabagose ndetse barasa amasasu menshi cyane, bamanitse amaboko bemeye kumanika intwaro nyine nibo babashije kurokoka, ariko nabo ubwo bafashwe matekwa nk'uko inkuru zibivuga. Benshi bavuga neza ko 23 ifite strategy nyinshi cyane iri gukoresha ndetse zo kurwana muri ibi bice, aho bashimangira neza ko iki gisirikare cy'abarundi cyarengereye gikora amakosa ndetse gikomeza kuryoherwa no gukurikira 23 bajya mu bice ivuyemo, kubera ko bumvaga neza ko nta sasu riri kuvuga batari kurwana, uretse ko baje no kurengera bagatangira kuyikurikiza amasasu 23 bumva ko bari kwikiraho igitutu ngo igende mbese ibe yagira na za Bukavu maze bakomeze kwigarurira utu duce. Ntabwo byabakundiye rero, ubu tuvugana inkuru mbi yamaze gutaha i Bujumbura, i Kinshasa ndetse n'ahandi izi ngabo zagiye zituruka. Ni inkuru zemeza neza ko harimo ikimeze nkaho ari ubujiji cyangwa se uburangare. Nubwo bimeze bityo 23 iri gukubita izi ngabo zagerageje kuyikurikira, ndetse bisa nkaho nta wongera guhirahira. Abarundi bakomeje nabo gukubitwa na Twirwaneho hakurya, kuko amakuru avuga ko Minembwe Twirwaneho yakomeje kuyirwanaho kugeza abarundi bakomeje kugenda bagwa muri ibi bice. Benshi bumvaga neza ko ingabo z'abarundi zigiye kubona agahenge bwo 23 yafashe umwanzuro nk'uyu, ariko bisa naho n'ubundi aho byakomeje kuba bipfira ari uko abarundi bakomeje kugenda bibwira neza ko 23 uyagira ngo hari wayibujije kuba yakongera kubasheringaho cyangwa se kubasubirana inyuma. Kurekura ibi bice ntabwo ari ugutsindwa, ahubwo no kubahiriza ibiganiro by'amahoro 23. Iravuga neza ko ibi ngibi byari bikwiye kwigwaho, kuko izi ngabo zakomeje kuba ziyikurikirana zo nizo kubahiriza amahoro bireba, mu gihe Leta z'Ubumwe za Amerika ishinjwa kujya ku ruhande rumwe ndetse ikumva uruhande rumwe, ikaza gukora amakosa yo kongera gufatiramo 23 ibyo twakita nk'ibihano, ikayishyira ku gitutu kugeza ubwire ko ibi bice kugira ngo hubahirizwe amasezerano. Nyamara abari kwirasabo nabo barebwa mu aya masezerano bikaza kurangira nta gikozwe, ndetse 23 ari gikomeje kugenda yirwanaho. Kugeza kuri ubu nta ngabo z'abarundi cyangwa Zerendo zirafatirwa ibihano bigaragara, kuko bisa nkaho 23 ariyo yagiye ishorekwa na Kisekedi ndetse na Kayikwamba, bagiye bazenguruka amahanga babwira amahanga neza ko 23 ari iri kwica abantu nk'uko bigenda bitangazwa. Nta makuru amaze kuvumburwa none kandi akaba amakuru yizewe yemeza neza ko AFC 23 nubwo yamaze kuba yakimura ibirindiro, ariko kugeza kuri ubu ngubu hari abasirikare bayo bo mu itsinda rikomeye cyane ngo bari kugaragara muri Twirwaneho, hakaba nabo bayifashije kuba bagandagura abajenerali bagera kuri 3 b'igisirikare cya Leta ya Kongo ndetse na 2 b'abarundi. Ni inkuru igezweho none itangazwa n'ibinyamakuru bikomeye cyane minembwe.com, ishishimuye inkuru ikomeye cyane ndetse n'ibindi binyamakuru bitandukanye. Abaturage baravuga neza ko imirwano ikomeye cyane yagaragaye mu bice bya Mikenke ndetse werekeza Minembwe, yabashije kuba yahitana abasirikare bagera kuri 5 bakomakomeye nk'uko bitangazwa b'igisirikare ndetse cy'u Burundi ndetse na FARDC. FDNB yongeye kugaragaramo amarira akomeye cyane, ariko benshi bongeye gushimangira neza ko ukuri urugamba rukurwanwa kugeza kuri ubu amadubu cyangwa se Twirwaneho izi ngabo z'abanyamurenge zidafite ubushobozi bwo kurwana umuhenere
remezo nka M23, aho benshi bashingira bavuga neza ko M23 ukiri muri ibi bice ndetse ikiri kumwe n'amadubu. Ibi nta gihamya gihari uretse kugendera kuri performance iri kugaragara ku rugamba. Bavuga neza ko amadubu ari kubaga nta kinya ndetse bisa naho yariye karungu. Ibi byose bikaza gukubitanira n'uko izi ngabo za leta ya Kongo n'abarundi babaje bishoye bazi neza ko M23 yabahangayikishije itakiri hafi aho, bakaza gutungurwa na Twirwaneho irwana ku buzima bw'abanyamurenge batuye mwabira bice ikomeje kugenda ibakoramwa akazi. Ni inkuru igezweho igaragaza neza ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bongeye gutungurwa ku buryo bukomeye cyane, kugeza ubwo hapfuyemo 3 ndetse na 2 bakomeye cyane mu gisirikare cy'u Burundi. Ibirindiro bikomeye cyane biri mu birometero biruturutse Poezero niho iki gitero cyaturukaga cyerekeza ahangaha za Minembwe nk'uko bigaragara, ariko amakuru avuga neza ko Twirwaneho yarasanye n'aba basirikare ndetse aho batekerezaga bashobora kuza guhurira n'isanganya siko byagenze, kuko batunguwe mbere gato icyaje gutuma abo basirikare bakuru bataba bari ku mirongo y'imbere ku rugamba baza gutungurwa, ndetse nyuma y'uko kandi bari gukora pura y'ibyo bazakorera muri ibice nyuma y'uko abanyamurenge ngo bazaba bahashize. Bashobora kuba babonye ikimenyetso gikomeye cyerekana neza ko abanyamurenge batenda gushira hano, ahubwo izi ngabo arizo zikomeje kugenda azihashirira. Ya hashtag ivuga ngo imurenge haranyerera ndetse bisa nkaho yagarutse, kuko hongeye kugwa abakomeye nk'uko byagiye bigaragara. Abanyamurenge Imana yongeye kubumba nk'uko benshi bakomeje kugenda ababivuga. Amakuru agaragaza neza ko imirwano yabaye yamaze hafi isaha n'igice kurasana gukomeye cyane, nyuma y'uko abasirikare bakuru bapfuye ku ikubitiro. Hahise haba ikimeze nk'aho ari umujinya ukomeye cyane muri izi ngabo za leta ya Kongo n'abarundi, icyatumye bahita bafata umwanzuro ukomeye cyane wo kurekura amakompura aremereye cyane kuri Twirwaneho. Bivugwa neza ko bari bamaze kurakara, banaketse ko M23 ishobora kuba iri kubafasha mu buryo burindire gite. Ibi kandi biragaragazwa nuko M23 yavuye muri bice, ariko hakaba hakigaragara strategy ngo yakoreshaga mu rugamba, nyamara benshi birengagije neza ko aya madubu asa naho yari asigaye akorana na M23 umunsi ku munsi. Ibyo barwaniraga ari bimwe n'ubundi, ndetse bakaza kurengera bakavuga neza ko M23 itavuye muri ibi bice. Ntabwo tugiye gushimangira ko M23 nta musirikare wayo wasigaye inyuma muri ibi bice ushobora gukorana na Twirwaneho, ariko nanone ntabwo tugiye kubihakana, kuko bisa nkaho amadubu yariye karungu ku buryo butandukanye n'ubwo bari basanzwe barwana. Icyanatunguye nyine izi ngabo z'abarundi ni inkuru zemeza neza ko hakurya i Bujumbura telefone zakomeje gucicikana. Antoine Felix Tshisekedi Chilombo abazwa na Generali Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro utetse igihugu cy'u Burundi, amubaza impamvu abasirikare be bakomeje kugwa kuri urugamba kandi ngo wabicaga yaramaze kuva mu birindiro. Tshisekedi mu kimwaro cyinshi ndetse anaterwa ubwoba ko izo ngabo zishobora gukurwa kuri ubu butaka ngo agasigara rwana yifasha. Yavuze neza ko M23 ngo ari indyarya ndetse bakomeje gucengera, akaba ari nabo bakoze iyi operation, kandi benshi bashimangira neza ko ari Twirwaneho yari iri kuri front line nk'uko byagaragaye hafi na Minembwe. Inkuru zirakomeza kuvuga neza ko ubu mwuka mubi hagati ya Tshisekedi ndetse na Perezida General Evariste Ndayishimiye w'u Burundi watangiye gututumba, nyuma y'uko ibyo bari biteze ndetse ibyo batekerezaga M23 ikimara kuva muri ibi bice bihabanye n'ibiri kuba 100%. Ibi biragenda bikurikiranwa ndetse bikagaragazwa n'ibimenyetso bigera kuri 5 biri kugaragaza neza ko icyahindutse ku rugamba ari mudu ndetse n'ibyo abantu bibwira mu mitwe, ariko ku mirongo y'imbere ku rugamba ibintu biracyakomeye cyane, kuko abasirikare b'u Burundi bakomeje gupfa ari benshi. Ingabo za Kongo nuko ibyo benshi bavuga neza ko nta wagakwiye kubirenza amatwi ngo aze kuvuga neza ko uru rugamba rworoshye, kubera ko M23 yarekuye ibi bice kandi bisa naho ahubwo ibintu byagiye byarushaho kudogera. M23 mu bice iherereyemo bivugwa neza ko nayo yamaze kuhashinga amadefense akomeye cyane, mu gihe abasirikare b'abarundi ndetse n'ingabo nkeya za FARDC, ariko kandi hakaza kugaragara umubare munini w'abazarendo bari kwivuruguta mu bice bya Bijombo, ibice bitandukanye bya Kabunambo, Sange, ibice bya Prene ndetse n'ahahakikije. Aha hose bari kuhagaragara ndetse aho basa naho bakishimira kuba barahasubiye. Ibintu rero benshi
benshi bavuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo gishobora kuba cyahugiwe mu kwibwira ko M23 yagiye burundu bakaza gutungurwa na Twirwaneho nayo ifite imbaraga zidasanzwe. Twirwaneho kandi yongeye gukoresha imbunda benshi batayikekagaho ziremereye, ibyo benshi nanone bakomeje kugenda bashimangira ko M23 bagikorana nk'uko bitangazwa. Ni inkuru rero zikomeje kugenda zicicikana zemeza neza ko Amadubu amaze kuba yakora igitendo kitigeze gitekerezwa n'uwari wese. Ubu ikica sabaraza kwakira iyi mirambo ndetse na Bujumbura bakire iyabo yaba abasirikare bakomeye. Nkwibutsa ko abasirikare bakomakomeye bo ntabwo bashyingurwa muri ibi bice nk'uko byagiye bigaragara ku ngabo z'abarundi zagiye zirundwa mu byobo ngo barazishyinguye, bakabeshya abaturage ku butaka bw'u Burundi bafite imiryango iri mu gisirikare ko abasirikare babo batorotse igihugu. Aho rero biraza gusaba ko aba bajenerali bajya gushyingurwa hakurya bitewe n'uko ari abantu babazwi ndetse biba bigaragara neza ko hagize ikiba kidasanzwe n'ubundi cyamenyekana nk'uko ibi byamenyekanye. Ntabwo bisanzwe ko abasirikare benshi baguye ku rugamba hamenyekana amazina yabo uretse abayobozi babo bashobora kubimenya. Kuri ubu rero ni ibintu byabaye ku karubanda ndetse Twirwaneho yaje no kwigamba ko yamaze kugenda ikora operasiyo ariko zirimo kwirwanaho ngo zapfiriyemo abasirikare b'igisirikare cya Kongo n'abarundi. Ni ibintu bisa naho biteye ubwoba cyane. Ubu tuvugana drone ibihumbi n'ibihumbi, drone zateguwe noneho Minembwe irarimburwa. None se ko M23 itakiri muri ibice ngo ibe yatabara MRDP Twirwaneho, izi ngabo z'abanyamurenge ziraza kubigenza bite? Drone zatangiye kumisha urufaya mu kibaya muri Plaine de Ruzizi, ibice bya Sange na Kabunambo. Hari n'abawazarendo ziyiciye ubwabo kumanuka, dore ko bivugwa neza ko izi drone zisa naho ziri kumba ngo abasirikare ba M23 basigaye muri ibi bice. Nyamara nta mubare w'abasirikare ba M23 bari muri ibi bice, ahubwo abaturage niba bari kubigenderamo. Ni amasasu menshi cyane, amaroketi ararekurwa, bisa naho hari ubwiyahuzi iki gisirikare cya leta ya Kongo kiri gukora, ariko byagaragaye neza ko bari kototera Minembwe ndetse na Mikenke. Inkuru igezweho iremeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gukoresha imbaraga az'umurengera mu bice bari kwerekezamo nk'uko byamaze kugaragazwa, aho abasirikare bari gukoresha kajugujugu ndetse n'amadrone y'intambara. Bisa nkaho ari ibintu bidasanzwe. Benshi baribaza bati ni gute izi ngabo ziri gukora ibitero bikomeye cyane zananiwe gukora mu gihe hari ingabo za M23 muri ibice, none bakaba bari kuharekura amakompura ndetse n'ibisasu biremereye cyane, harimo ingabo zabo nkeya ndetse harimo n'abaturage basanzwe batuye muri ibice, mu gihe ingabo za M23 zo zamaze kuva muri ibice bya Sange ndetse Ruvunge ndetse n'ibice bitandukanye bya Kabunambo ndetse na Butarure. Aha hose M23 yaraharekuye, ariko bisa nkaho bari kuharimbura nkaho hatazongera guturwa. Ni kajugujugu nyinshi cyane, bivugwa neza ko inyinshi ziri muri supervision ngo barebe niba nta basirikare ba M23 basigaye muri ibice, ariko nanone benshi bakomeje kubaho urw'amenyo kuko batangiye kurasa intare za Sarambwe zaragiye. M23 benshi bavuga neza ko muri ibice yari ifite ubwirinzi bukomeye cyane bw'ikirere ndetse ifite n'amasysteme ahangana n'aya madrone, akaba ariyo mpamvu ingabo za leta ya Kongo zageragezaga kwegera zigashya ndetse n'amadrone menshi cyane yagiye ahanurwa muri ubu buryo. Benshi mu basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo baragaragaza neza ko uko urugamba ruhagaze kugeza ubu ngo bari gutsinda, mu gihe birengagije neza ko bari gutsinda ntawe bari kurwana nawe, kuko M23 muri ibi bice yamaze kuhava, uretse abaturage bari kwijujuta ndetse bagahangana ku buryo bukomeye cyane, nuko izi ngabo zikomeje kugenda zirasa mu bice bitandukanye ntacyo zitayeho. Ni ibitero bigaragara ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo basa naho bari kwinezeza kugira ngo berekane ko nabo bakoze akazi gakomeye cyane maze M23 bakayirukana. Nyamara benshi baragaragaza neza ko ibi ngibi bisa naho ari ugusesuragura ibi bikoresho byabo, kuko isaha n'isaha bashobora kongera kwakira M23 mu muriro udasanzwe. Na M23 benshi bemeza neza ko yari ifite systeme zitandukanye kandi zikomeye, kuko ntabwo izi ngabo za leta ya Kongo zigeze zitinyuka kurasa, n'igihe zabigeragezaga izi ndege zarahanurwaga. Gusa benshi giteye ubwoba bari kwibaza ku mibereho y'abanyamurenge. Benshi bavuga neza ko kuri ubu ngubu bishobora kuba igiye kuba amateka, kuko ibi bice byagiye byibasirwa na drone, bikibasirwa n'ibitero binyuze ku butaka. Abanyamurenge bagataka ko wazarendo ziza kubibira inka, uretse ko izi ngabo za Twirwaneho zageragezaga kugenda zirwana ndetse zigahangana nabo, ndetse na M23 yabaga iri hafi aho mu
bice bya Puezero n'ahandi werekeza ku Munara, umuhanda wa Mikenke mu ishyamba, aho hose M23 yageragezaga kubarindira umutekano. Kuri ubu rero bisa nkaho ubuzima bwabo buri mu kangaratete, aho amahanga asa naho yamaze kubasheta neza nibyo benshi bakomeje kugenda bavuga. Kugeza kuri ubu ibintu byamaze guhenda. Minembwe na Mikenke mu bice bitemwa Abanyamurenge bisa nkaho bashaka kubica, ndetse urupfu rubi cyane. Ikiro cy'isukari cyamaze kugera ku madolari 40 hafi ibihumbi 65 by'amanyarwanda. Ibi rero bikagaragaza neza ko ari ubuzima buke busa naho buri gukendera. Ibindi bikoresho by'ibanze yaba isabune n'ibindi byikubye inshuro hafi 15. Ubu abaturage batemwa biriya bice uretse n'inzara, benshi bemeza neza ko bashaka kubica urupfu rubi cyane. Amabariyeri yarerakuweho na M23 ubu yamaze gusubizwaho, ndetse asubizwaho ku buryo bukomeye cyane, aho abaturage batuye muri ibice batemerewe kujya guhahira mu masantere ndetse no mu bice bitandukanye basanzwe bakuramo ibyo kurya. Ni agahinda gakomeye cyane, aho ubu ubona aba bakecuru basa naho bihebye, ndetse benshi cyane bongeye gushimangira neza ko isi nta mpuhwe igira. Niba amahanga ari kurebera ibi biri gukorerwa abaturage b'inzirakarengane, ndetse bakaba basa naho bari kubigiramo uruhare, maze ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo zigakomeza gucunaguza ubu bwoko bwo mu misozi miremire. Ni ibintu rero bikomeje kugenda bigaragaza ko igisirikare cya leta ya Kongo burya akawa mugani ngo intambara utazatsinda uyirwana uko ubonye. Benshi bakomeje gushimangira neza ko nubwo byagenda gute iyi ntambara itazatsindwa n'igisirikare cya leta ya Kongo, bitewe n'impamvu muzi, kuko aba basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo byonyine benshi berekana neza ko uburyo bari kurasa bakoresheje amadrone ndetse n'indege z'intambara, bakoresheje n'ibindi bitwaro biremereye, kandi bari kurasa ibyo twakita ko ari ubusa mu bice M23 yamaze kuvamo. Ibi biragaragaza uburyo bw'imirwanire yabo buri disorudere, ndetse aho benshi bemeza neza ko kuba batsinda M23 n'ubundi byamaze kwigaragaza neza ko bigoye. M23 turabibutsa ko itari kure cyane, ndetse ibi byose iri kubirebera mu bice by'imisozi, aho yamaze kwerekeza mu mihanda isa n'yerekeza Kamanyura, ariko haracyari urugendo runini cyane, kuko M23 nubwo yavuye muri bice ntabwo yabirekuye 100%. Nubwo hari binini yarekuye, izi ngabo ziri kwidagaduriramo, abawazarendo bazenguruka bavuza amafirimbi bavuga neza ko batsinze, bagenda barasa mu kirere, basinze. Ibintu birakomeye muri ibi bice bya Purene ndetse n'ibice bihakikije. Ibisa nkaho iki gisirikare cya leta ya Kongo cyishimiye iyi ntsinzi. Mu by'ukuri bavuga neza ko bagezeho, nyamara bigaragara neza ko ari intsinzi bagezeho batavunikiye. Birasa nkaho abasirikare rwose b'igisirikare cya leta ya Kongo na wazarendo bakomeje kugenda babyina intsinzi nyine, mu gihe M23 nayo aho iherereye isa naho yamaze kwitegura urugamba. Ibintu ntabwo byoroshye, ibintu birakomeye cyane. Ibice bitandukanye harumvikanamo ibiturika ku buryo bukomeye cyane. Abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje kugenda nabo bagira amakenga yuko M23 ishobora kubagarukana, ndetse ikaba yabasubirana inyuma ku mbaraga zidasanzwe, aho berekana neza ko hari n'ibice bishya yatangiye kwa divansingamo. Nanone bagifite akazi gakomeye cyane ko guhangana ndetse no gukora muri ibi bice. Inkuru zigezweho zemeza neza ko umutwe wa FC M23 ushobora kuba wakinnye amayira akomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo, ndetse n'abakomezaga kuwubwira ngo uve muri ibi bice. Ni inkuru zigaragaza neza ko iki gisirikare cya AFC M23 nyuma yo kuva mu bice bitandukanye cyamaze gukora tombe mu bindi bice muri teritwari ya Karehe. Neza ibintu byakomeye. Abasirikare b'igisirikare cya M23 bagaragaye barwana urugamba rukomeye cyane, dore ko bamaze kwigarurira imijyi ibiri yo muri teritwari ya Karehe. Neza byagaragaye. Amakuru akavuga neza ko ibice bitandukanye bya Warikare ndetse na Kisangani, ibice byose M23 isa naho yamaze kubyataga ku buryo bukomeye cyane, rimwe rasekurana na FDLR ribazwa muri ibi bice. Aho benshi cyane bavuga neza ko M23 agakino gakomeye cyane yakinnye izi ngabo za leta ya Kongo, bisa naho yazohereje muri iki kibaya zibwira ko zatsinze urugamba, maze razizenguruka yita yataka ibindi bice. Tombe zamaze kuba zigira kuri ebyiri. Abasirikare b'intare za Sarambwe mo barabyinira mu kirere, ndetse bisa nkaho ari umugambi bari bateguye. Benshi baribaza uko M23 iri kubigenza ndetse n'ikigamije, ariko benshi bamaze kumenya umuvuno w'izi ntare za Sarambwe inyuma y'uko igisirikare cya leta ya Kongo, Abarundi ndetse n'abandi bari baraje gutanga umusada barunze imbaraga zikomeye cyane mu mujyi
wa Uvira ndetse n'inkengero zawo. Ibi bikaza kuba bigaragara nkaho bafashe ko M23 uyu mujyi ari wo iri gutagetinga ndetse ko ari wo irambirijeho, nyamara M23 kuva muri ibice bisa nkaho ari agakino gakomeye cyane. Benshi mu basesenguzi ba politiki nyafurika by'umwihariko muri ubu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje kuvuga neza ko igisirikare cya AFC M23 ibi gishobora kuba cyabikoze atari uko ari igitutu gikomeye cyane, ahubwo ibi babikoze kugira ngo baze kushuka boshyize ingabo za leta ya Kongo zari zaramaze kuzuza imbaraga muri ibi bice, maze zihite zijya muri ibice M23 yarekuye, dore ko ari ibice binini cyane, maze nizimara kubikwiragiramo M23 nayo ihite yadivansinga mu bindi bice aho imbaraga ari nkeya, ndetse n'ibice byerekeza mu zindi ntara. Ibi rero byamaze kugaragara neza ko M23 yabaye nk'ibakinnye umutwe ukomeye cyane. Ubu tuvugane yamaze gukora za Tombe hariya za Karehe neza, ibintu birakomeye, za Warikare na Kisangani amasasu aravuza ubuhuha, FDLR irakubitwa nk'utwana. Ibisa nkaho imbaraga z'abasirikare ba leta ya Kongo zatatanye nyuma y'uko M23 itangiye kwatakira ibice bitandukanye. Ingabo za leta ya Kongo zaryohewe no kubyina igiswa n'intsinzi, ariko mu by'ukuri atari yo, kuko ubu tuvugana abawazarendo FARDC n'abarundi baragaragara mu bice M23 yavuyemo ari benshi cyane, bagaragaza ko babyishimiye kandi bavuga neza ko bari bo barashema M23 nk'uko bakomeza kugenda babivuga. Ibi kandi byabaye ku manywa y'ihangu M23 iva muri ibice ikabikora mu bice bigiye bitandukanye, ariko benshi barishimira ngo ko kuba bamaze kuba bigarurira ibi bice, kandi bigaragara neza ko ari ibice M23 yabateze, kuko hakomeje kugenda hagwa bamwe mu basirikare b'iki gisirikare cya leta ya Kongo nk'uko amakuru abitangaza. Umurongo wa telefone n'abaturage baherereye mu mwabira bice M23 yarekuye baremeza neza ko M23 nubwo yahavuye izi ngabo zihari zifite akavuyo kenshi cyane. Ibyo abaturage bavuga neza ko ari ukubateza umutekano muke, babajijwe ku bijyanye n'abaturage bafite intwaro ndetse bagaragaye bafite imbunda, dore ko ari benshi cyane, hafi buri rugo rufite intwaro. Ibi rero byateje ikibazo gikomeye cyane ku basirikare bigaruriye umujyi. Kuba wacunga abaturage batakwishimiye bafite intwaro, niho hari kumvikana amasasu menshi cyane, abaturage barasana n'izi ngabo. Ibyo benshi bavuga neza ko harimo M23 nawe yabishyizemo uruhare rukomeye cyane kugira ngo izi ngabo nazo zize kugorwa muri ibice zitaza kwinjira nk'izinjira muri salo. Kandi M23 benshi bemeza neza ko ibice bitandukanye kinabarizwamo, nubwo hakomeje kugenda hagaragara inkuru zivuga neza ko M23 yamaze kwishingira ibindi birindira ahandi, ariko bemeza neza ko itigeze ishira muri Plene ndetse n'inkengero zaho. Hakomeje gukorwa inkuru zemeza neza ko M23 ibice bitandukanye yasohotsemo rero hakirimo abo twakita nko ari nk'abatasi bayo, ndetse n'abagiye basigara bareba uko ibintu biri kugenda. Nubwo benshi cyane bari kubuhuza n'abaturage bahawe intwaro, ariko M23 benshi bemeza neza ko itagiva mu bice ngo ishireyo, dore ko ari n'abavuga neza ko no mu mujyi wa Uvira gifitemo abasirikare babiyambariye civile basa n'abaturage, dore ko utanabitandukanya, ariko bagatanga ikuru kurindi muvomo yari yose y'ingabo ndetse n'ibikoresho bari kuzana. Ibi byose M23 ibi bikontorora ndetse ibishyira muri raporo, icyatumye ireka uyu mujyi ndetse n'ahandi ikaza gufata umwanzuro wo kwigira za Karehe, ndetse aho yatangiye gukora tombitsi kamiyi babaje ku buryo bukomeye cyane. FDLR imwe mu mitwe ikomeye cyane ifatikanya n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza kuri ubu ngubu harumvikana induru nyinshi mu bice bitandukanye, amasasu ni menshi, byo ni ibisanzwe nyuma y'uko M23 ifashe uno mwanzuro. Bisa nkaho hari ibice bishya byari bisanzwemo umutuzo uretse ubusahuzi n'ibindi. M23 rero iri gukora Tombe kugira ngo yongere kuhigarurira. Ibi rero nibyo biri kugora izi ngabo za leta ya Kongo gutatanya imbaraga. M23 yo yabikoze yabipanze, bisa nkaho biri kubagora, maze bagafata ibice bagatakaza ibindi. Ibisa nkaho ari zero wake cyangwa se kuruhira ubusa, kuko M23 yo ntigeze ihagarika urugamba n'ibitero ku ngabo za FDLR ndetse n'ingabo za leta ya Kongo. Amakuru atugira haturuka mu mujyi wa Uvira, ababonye ibitaro bikuru byo mu mujyi wa Uvira hasohotsemo umurambo bivugwa neza ko ari uwa Generali Masunzu Pacifique. Uyu kandi akaba ruharwa mu kwica ndetse no kugirira nabi abanyamurenge. Inkuru zakomeje gusirikira zimwe
zigenda zigirwa ibanga, izindi zifatwa nk'aho atari ukuri bitewe n'uko kumenya izi nkuru bigoye ndetse bisa naho zagizwe ibanga rikomeye cyane. Benshi mu bakurikiranira hafi ibiri kubera ku butaka bwa Uvira nyuma y'uko 23 havuye, byamaze kwemezwa neza ko uyu mugabo iby'urupfu rwe biri kugenda bizamo amayobera. Bamwe bati niwe, abandi bati n'undi mu generale wari kumwe nawe. Ibintu bisa naho byabuze gica, gusa abakurikiraniye hafi akantu kandi baravuga neza ko uyu murambo ushobora kuba wamaze gukurwa mu bitaro bikuru bya Uvira ugiye koherezwa i Kinshasa, aho uyu mugabo bivugwa neza ko ashobora gushyingurwa. Nubwo bimeze bityo ariko amakuru ntabwo aremeza 100% neza ko ari General Masunzu Pacifique waba warapfuye ku munsi w'ejo twakubwiye uko byagenze ndetse nuko uyu mugabo yaba yarisanze aguye mu bice 23 yari maze kuvamo ndetse ku kagambane gakomeye cyane, aho bivugwa neza ko ashobora kuba yaraturikanywe n'ibyo 23 yasize ihateze, dore ko haje kwigabizwa n'abazarendo babyinaga intsinzi. Haza kugaragara bamwe mu bayobozi b'igisirikare cya Congo FARDC basaga naho bari kureba ibice kugira ngo bamenye uko baza gutegeka izi ngabo zabo gushyiramo amadefense ndetse n'uburyo bikorwa. Benshi bemeza neza ko uyu mugabo General Masunzu ariho yaguye, ariko kandi ntabwo haragaragara official statement cyangwa se official communique iturutse mu gisirikare cya leta ya Congo FARDC yemeza neza ko uyu mugabo yaba yamaze gupfa nk'uko biri kugenda binugwanugwa. Gusa igihari cyo nakubwiye ko hari icyagaragaye cyemeza neza ko hari uwahapfiriye ukomeye cyane, kuko hari uyu mugabo General Masunzu ndetse n'abandi bakomeye mu gisirikare cya leta ya Congo bagera kuri 2. Byemezwa neza ko General Masunzu ashobora kuba ari we wapfuye, kuko ababibonye bavuga neza ko babonye haterurwa umuntu nyuma y'igiturika cyari kimaze kuba giturika, birukankana umuntu bamujyana mu modoka arimo aravirirana, ndetse byamaze kumenyekana neza ko atahise apfa nubwo yari arembye cyane, yahise yirukankirizwa mu bitaro bikuru bya Uvira aho yapfuye akimara kuhagera. Kuri ubu rero bivugwa neza ko babonye umurambo we ukimara gusohorwa ugiye gushyirwa mu modoka kugira ngo ujyanwe ku kibuga cy'indege cya Kisangani, aho bari buze kuba bafata indege ujyana i Kinshasa. Benshi bavuga neza ko bawiboneye ndetse bawubonye, ariko nanone ntabwo bigeze bareba mu maso ngo bitegereze, ariko bitewe na protection ndetse na protocole zikomeye cyane kurinda uwo ari wese ushobora gufata ifoto n'ishusho, ahangaha bisa naho ari umuntu ukomeye cyane. Ariko benshi cyane baremeza ko ari General Masunzu Pacifique. Byagenda bite mu gihe Masunzu Pacifique yaba aguye muri ibi bice nk'uko biri kugenda abinugwanugwa? Amakuru aragaragaza neza ko uyu mugabo yaba ahaye agahenge abanyamurenge yazengereje ndetse akaba n'abavukamo. Ngira ngo murabizi intwari nyinshi cyane z'abanyamurenge zagiye zipfa. Uyu mugabo ukomeye cyane mu gisirikare cya leta ya Congo FARDC akaba umutoni wa Tshisekedi yagiye abagiramo uruhare rukomeye cyane, guhera kuri Michel Ruhunda Makanika kugera ku bandi bose bagiye bapfa ahangaha bari bayoboye Twirwaneho. Uyu mugabo yagiye abagambanira ku buryo bukomeye cyane, ndetse aho yagiye akoresha trike zitandukanye, naho yigeze babeshya neza ko aje kubajoininga ngo barinde ubwoko bwabo bw'amanyamurenge na gakondo yabo, ndirangira abaterereje amadrone binyuze ku matelefone yabo bari bamaze gutrackinga bakimara gusohoka mu ndake. Ngira ngo ni nako Michel Makanika yapfuye. Uyu mugabo kandi byemezwa neza ko ari umwe mu bagome bakomeye cyane bagiye bahagararira ibikorwa bya wazarendo byagiye bigaragara by'urugomo rukomeye cyane, harimo kwica abaturage, kubatwika, kubabaga ndetse no kubarya. Ibi byose uyu mugabo ibice yaraherereyemo byagiye birangwamo. Amakuru yaragaragaza neza ko mu gihe iyi nkuru iza kuba komprime 100% haza kuba ikimeze nkaho ari uguserebura, dore ko abaturage benshi cyane bagiye bagaragaza neza ko batamukunda, ufatwa nka ruharwa, ndetse uyu kandi akaza kugaragara nk'umwe mu bagiye bagira influence ikomeye cyane mu kugerageza kurimbura ubwoko bw'abanyamurenge bivugwa neza ko avukamo. Uyu kandi benshi bamufata nkaho ari umugome karabutaka, ni nayo mpamvu benshi bakomeje kugenda basirikiriza inkuru babaza amakuru ye, ndetse natwe bakomeje kugenda batwandikira, ariko inkuru dukomeza kugenda tubabwira nuko bitaraba komprime 100%, ariko hari amahirwe yemeza neza ko uyu mugabo ashobora kuba ari we waguye muri ibi bice bitewe nuko protocole zagenze ndetse nuko ibintu biri kugaragara hageragezwa kurinda wakurura inkuru yari yose ijyanye n'urupfu rw'uyu waguye muri ibi bice. Gusa benshi barashimangira neza ko abayatari na General Masunzu Pacifique
ashobora kuba ari undi ukomeye cyane mu bo bari kumwe, kuko byagaragaye neza ko habaye ikintu kidasanzwe. Ubu Wazalendo zirakirukanka mu bice bya Plaine de Ruzizi ndetse no mu nkengero zaho za Bijombo, ibice bitandukanye nka za Kabunambo, nyuma y'uko M23 ifashe umwanzuro wo kuharekura. Gusa bisa nkaho mu gisirikare cya leta ya Kongo habaye ikintu kidasanzwe benshi bakomeje kwibaza ari igiki, kuko bisa nkaho abasirikare nta murare ndetse bamaze gusa n'abamenya amakuru y'uwamaze kubavamo, dore ko aba generali bakuru bakuruma M23 muri ibi bice nibo yagiye gabaho ibitero bikomeye cyane kugira ngo ikomeze kugenda iburizamo ndetse imbaraga zikomeza igisirikare cya Kongo, kandi yagiye ibigeraho. Amakuru agaragaza neza ko M23 ishobora kuba yamaze gusubira mu mateka ndetse yamaze gutanga isomo rikomeye cyane kuri iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi benshi bavuga neza ko nubwo byagenze gutya M23 itarishwa neza ko hashobora kuza abayobozi bakomeye kuri uru rwego muri ibice yavuyemo, ahubwo ibi yabikoze kugira ngo Wazalendo baza kuza muri ibice ndetse n'ingabo z'abarundi bashobore kuza nabo kugira akazi gakomeye cyane, ntibaze kugenda nk'abagenda mu kibuga cy'umupira. Ni nayo mpamvu hasize hatezwe iyi mitego irimo n'ibiturika biremereye cyane byaturikanye uyu mugabo turi kuvuga neza ko ari General Masunzu Pacifique waba yamaze kwitaba Imana. Benshi bashimangira neza ko nubwo atabawe, igihari nuko hamaze kuvamo ukomeye muri iki gisirikare cya leta ya Kongo. Ibyo benshi bashimangira neza ko ari indi ntsinzi M23 yabigize mu buryo isa naho itateguye neza, ariko kandi mu buryo yagizemo uruhare.